ntuye mu kare ka Kicukiro umurenge wa Kanombe hano muri mu mudugudu wa Bwiza bo bakaba bampimba master ubwenge master bivuga ni master muri physics bo ni husewene ariko ubwo ariko abantu baramfata bakanavuga ko ntazi no gusoma cyangwa bakambaza ngo banyu banyu bashye bakambwira ngo harya warangije senior 6 bo bwenge bivuga ko ndi umuhanga cyane umuhanga cyane bo nongeraho kakaka mu kigogo cyakire yakaduha bo niho nkomoka ariko ni naho banyitiye banyitiye bwenge bahanyise babinyise babinyise niga mu mwaka wa gatatu mfite imyaka 8 none abanyeshuri n'ubundi bari batangiye kumenya barambaza bati ngaho bari ngo vuga 25 kuko 25 ni kangahe bo fizika pe yako mu cyiciro cya mbere byitwaga math physique science engineer bo muri lisansi na master nibwo byabaye physique ariko ni imibare ndayizi ndetse imibare ndetse niyo nzi cyane imibare niyo nzi cyane yoretse ko ushobora gusobanura gute imaginary numbers imaginary numbers dusanzwe tuzi imibare isanzwe yuko tubara ngo rimwe kabiri gatatu noneho tukavuga ngo yufashe umubare ukawukuba nawo icyo bita square ukabiri gukuba kabiri ni kane bakubaza bati vuga umubare wateranya nawo ukongeraho rimwe cyangwa se wakuba nawo kabiri bikabyara kane ukaba ari kabiri cyangwa gukuramo kabiri iyo ni iyo bayita imibare isanzwe ariko noneho barakubwira bati hari umubare bakuba nawo bikabyara ikintu kiri hasi ya zero kandi mu bisanzwe ntibibaho umubare y'ukubye nawo nawo ubwawo bibyara ikintu kiri hejuru ya zero ariko none imaginary number y'ukubye nawo bitanga umubare uri hasi ya zero wafata ukaba umuntu akaba yakubaza ati mbwira umubare wakuba nawo ubwawo wakongeraho rimwe bikaba zero uwo ni wo imaginary number uwo mubare wandika ngo e ni wo imaginary e uyikuba nayo wakongeraho rimwe bikaba zero noneho tubwire properties za imaginary number properties za imaginary number properties ya mbere nyine nuko kuyikuba nayo biri hasi ya bitanga umubare uri hasi bitanga umubare uri hasi ya zero noneho ikagira ahubwo ikimara nuko ikemura bimwe mu bibazo bitagiraga ibisubizo ibyo twavuga ngo ntibishoboka iyo noneho wagiye muri imaginary number uravuga ngo bishoboka barakubwira ngo umubare nakuba nawo nkongeraho gatanu bikabyara kane hatarazi imaginary number uravuga ngo ntibishoboka iyije kuravuga noneho birashoboka icyo nicyo kiburanga umuntu wize imibare akagira nko mu mwaka wa gatatu secondaire ashobora gufata imaginary number akayihuza na equation bitandukanya equation na imaginary number oya na equation imagine number ni number equation ni ikibazo babaza ngo shaka haba hari ikintu batazi bakakubwira ngo gishake naho imaginary number irazwi uburanyubukira akantu bajyaga bavuga ngo bagiye kuvuga noneho bagiye gukora ikizamini babaza ngo babonamo ngo agenda ngo harya iyanganaga na kangahe ntabwo ingana kangana nyine iyisanzwe ari i
ntabwo bakubaza yari ubwo iyo bavuze ko ubo warangije wavuze icyo ari cyo gusa mu buzima busanzwe ntabwo mu mibare kandi batangiye bagenda bahera kuyo batangiye bagenda bahera ku mibare ikundi ifatika baraza bafata imibare yuzuye rimwe kabiri gatatu nyuma baza kujya mu yibice nyubaza kujya muyi bavuye ku yibice bajya ku mibare iri hasi ya zeru bajya mu yindi bitariye ntazi uko nyuma bavuye kuri iyo reyeri bajya muri imaginary ikinyarwanda se nkizi gutekereza ikintu ntazi hano ariko ibyo turimo reka nkubwira ahubwo ubwenge ibyo uko ndimo byo ibindi ubu ntabwo imibare barayinyagishije barayinyagishije barambwiye ngo nta kimaze ngo imibare n'ubu hose barayipfobye ngo uriya n'umunyamibare nanjye mbyishyiramo ndabyemera yewe nibwo ni cyo gitumye naragiye kwiga physics ariko ndi na engineer muri electronics ariko imibare nanjye nipfobya noneho bo no mu kazi nk'umunyabwenge nagiye nkora ibizami akazi n'ibindi byose nagiye mbona nabibonaga kubera ko natsinze bo nkajya nkabona akazi muri sosiyete kubera ko harimo umwanya umwe nkawutsindira bo nkajya nkabona buruse kubera ko harimo umwanya rimwe na rimwe ari umwe nkawutsindira ariko nagize nko mu kazi barampohotera nabwo baranyirukana tutarenza aho ngaho bagiye mu kazi bagahohotera mu kazi mperukamo bankoreshaga amasaha yose harimo no ku cyumweru na saa sita z'ijoro nakoraga muri sosiyete nk'umuhuzamahanga bakaba bareba mu masezerano basinye baremeye ibintu nyine yuko nakoraga muri sosiyete mpuzamahanga sana ibyuma amasoftware y'ibyuma y'amakompanyi y'indege bo mu masezerano baravuze ko ngo ikibazo kizajya kiba tuzajya tugikemura mu masaha abiri igikabije icyakora hari n'igihe bitashoboka ariko ibyo bintu nabikoraga ndumva bo hakaba n'igihe binanirana nageze muri sosiyete harimo abantu batatu mu wa kane babiri baza kugenda dusigara turi babiri none dusigara na tekinike yose none hakabigira ibintu bipfa cyangwa niyo bitava ngahohoterwa byapfa nkabigerekwaho kandi ari bimwe bidashoboka bampamagaye saa sita z'ijoro muri wikendi ntayo konji ntayo uburenganzira ngenerwa ntabwo nkitangira najya mu kazi ngakodesha tagisi ku mafaranga yanjye ntibayansubize bavuze ko bari bayansubize n'ibindi nk'ibyo nyuma bigezeho baraza baravuga ngo nta musaruro ubwo ariko baraza baravuga ngo nta musaruro baranyirukana icyagaragaye ko uko nayo ngufite nuko naravuye sosiyete igira ibibazo niyo nabaga ndahari bahamagara undi bakuraga undi muntu i Burundi kuza kunsimbura ariko baravuga ngo ntacyo baranyirukana mbura n'umwanya wo kujya kubarega birahera sita sosiyete interinasiyonale de telekomunikasiyo ayeronotike ubanza itakiriho byose nta nubwo numva bye uwo muntu ushobora kuva hano akajya i Nyamirambo ntabwo ndimo numva ibyo ari byo keretse niba ari abo bita somunambire
baba akangutse ariko bose ibyo bo ikibazo cyanjye cyitwa anxiety disorder bo no gutinya abantu gusa nicyo kibazo gira eh gusa gusa bo gutinya abantu ebo no kwipfubya eh ariko bo abantu ntibemera ko ari cyo kubwira ngo ngo kucyugira ubwo butinya iki bo nta utagira ubwoba nawe urabufite gusa wowe ntufite bwinshi eh nawe ufite ibyo utinya wari wese bo ariko je mfite bwinshi eh nawe urabufite ara utajya n'undi wese hari no nabushobora atinya igikeri utimbo bushombo utinya ikeri buriya ni ikibazo cyo mu mutwe bushombo utinya ikeri buriya ageze ahantu habi ikeri byinshi akaba ari akaba agomba kubijyamo abantu ntiyabo yagira ingorane none wowe ubwo bivuze ngo n'umuntu utinya inzoka nawe afite ikibazo cyo mu mutwe nawe cyane rwose esa nk'utubwira abandi bantu bafite ibibazo ariko batazi bonu cyane cyane byo mu mutwe nutinya ibase byo mu mutwe ni byinshi bo nawe iyo watonganye n'umugore wawe icyo ni kibazo cyo mu mutwe cyoroshye cyangwa se gishobora gukomera kuko iyo mugezeho kwicara biba bikomeye bo umuntu witwa Zinedine Zidane cya gihe akina umupira muri Mondial akagenda agasekura umutariyani akamukubita umutwe kirya muri karya kanya afite ikibazo cyo mutwe kiremereye nuko cyabaye akanya gato ntabyongere kirya karya kanya muri rya masogonde yari yataye umutwe muri rya masogonde yari yataye umutwe kuburyo abikoze kuri yabikora kurya inshuro zinga yabikoze inshuro 10 ntabwo ariko ngiye gukira umupira nta ariko muri karya kanya yari yataye umutwe ibaso byo mu mutwe ne kuvuga n'uburwayi ubuzima bwo mu mutwe ni ibyo dukora byose ni ubuzima bwo mu mutwe noneho iyo bibaye nabi bibazo ariko ibyo dukora byose yunaniyo gusinzira ubwo ni ikibazo cyo mu mutwe iyo ugejeje noneho iyo umaze ijoro ryose ukwiye kugenda ukajya kwa muganga indera bakagufasha iyo wibagiwe bikabije ukwiye kujya kwa muganga iyo yitunganye na shobuja n'umuturanyi ukwiye kujya indera noneho gusa ikiba gisigaye no kumenya niba gikomeye cyangwa byoroshye niba utunganye n'umuturanyi mukikiranura ubwo nta kabazo gatuye niba uhora utunganye n'abaturanyi ni ikibazo cyo mu mutwe none cyawumuga cyawe gikomeye ubwo si nka bya bindi bavuga ngo nta muntu udafite ikibazo cyo mu mutwe ntabwo dogere zabyo nizo zitandukanye ye nibyo ariko aho babyica nuko bavuga noneho yuko ari kimwe nk'ubuge barandeba bakavuga ngo bo wowe kubera kutambara ubusa wowe uzajya wowe ngo ugiye mfite ka shizofreni gatoya icyo si cyo sicyo nta shizofreni umuntu uri kutwumva ka shizofreni yakumva ari iki shizofreni ni cya kindi cy'abantu abo twita abasazi basanzwe bagenda babyina mu muhanda basakuza bambara ubusa barya imyanda nk'ibintu nk'ibyo icyo ni cyo rero bategeka ko umugabo mutwara icyo ngicyo si icyo gusa ako naga ni ubwoko bumwe nk'uko ku ndwara z'umubiri zisanzwe harimo malariya n'igifu n'inkorora n'igituntu ni ziratandukanye nk'uko malariya ntabwo igenda ngo izahinduke igituntu malariya iri ukwayo igifu kiri ukwayo igifu ntabwo kigenda ngo gihinduke kanseri ni indwara zitandukanye nta nubwo ugomba kuvuga ngo ubwo ari ngo imwe iroroshye kurusha ziratandukanye we wageranya abafite malariya ebyiri niba uvuga ngo umwe afite imisaraba umwe cyangwa itatu ariko ntabwo ugomba kugeranya ufite
malaria nufite umwiri ibyo biratandukanye watubwiye ko bakwita bwenge tutubwire nko mu ishuri wabaguwa kangaje akenshi usanzwe nabaguwa mbere ndetse nta nuwa kabiri uhari bo bivuga iyo mvuga ngo nta wa kabiri nuko wa kabiri abandi nabaga nabahaye intera nk'amanota make wagize mu ishuri nangara bora arahinduka nashobaga no kuba nabona zero ariko vide ndi kuvuga mu waba wabaga wa mbere amanota make yawagize wabaye wa mbere nangara bo je nize batanga make ni nka 75 ntabwo ba ntabwatanga ya manota ijana batanga ku ngu mu makonkuru niho mu makonkuru niho nuzuzaga nkabona ijana ku ijana ariko babaga ari branche nkeye ariko noneho mu byo mu ishuri risanzwe kubera ko biba ari amasomo nka 15 ubwo nagiraga 80 ariko wa kabiri namuhaye intera bo nkubwo bo muri ndibuka nko mwaka wa kabiri wa university Butare hari somo nagendaga nkuzuza abandi basigaye bafite arindwi kuri 20 nkabona 20 kuri 20 abandi bafite arindwi ibyo somo ryari rihe bo ni ryitwa fizika ariko nayo imibare byari nkuko nguko ni rimwe mu masomo ya fizika kuko twari dufite ama fizika menshi nk'umuntu wumva fizike ni ubugenge mu Kinyarwanda hanyuma tubwire nk'ibintu bikoreshwa mu buzima busanzwe abantu bahura nabyo ari fizike ariko batabizi bo fizike ni fizike ni byo ukora byose no kumenya ni aho ninjugunyiguye aho ndi riri bugere iyo ni fizike ni ntiriwe kumenya yuko aho ndi burigeze ni fizike bo kumenya bo kureba mu kirere kumenya uko izuba ritugeraho ni fizike bo kumenya kuba kumenya uburyo imodoka yawe ifatwa ufata feri iyo ni fizike kuburyo inyerera ni fizike uburyo amazi amanuka iyo ni fizike uburyo utemba ni fizike ariko no kumenya yuko aha nkandagiye hakomeye iyo ni fizike uburyo inkingi ihagaze neza ni fizike uburyo ni inkengeka gatoya iri bwikubite hasi iyo ni fizike uburyo ikote ryanjye ry'umukara ibyo bibazo bye bifasha tangira kuri uwo muntu ikintu cyazamukiye mu mutwe uwo muntu ni umunyamerika witwa Phineas Gage icyuma cyamuzamukiye mu mutwe gito kizamuka cyambukiranya umutwe nyine hose gitubura ubwonko gitubura ubwonko ubundi wumva ko ari umuntu atabaho ariko we yabayeho icyuma bagikuramo baramuvura arakira asubira no ku kazi asubira mu buzima busanzwe ariko abusubiramo yarahindutse atakitwara kwa kundi noneho bamwigiraho ku buryo byatumye bamenya uburyo ubwonko bumeze iyo mpanuka yateje imbere cyane ubumenyi bwo mu mutwe yateje ubumenyi bo ndavuga rero ubwo nanjye nigeranyije ndavuga nti nanjye nsobanuye ibyanjye hari ikintu byateza imbere ubumenyi bwo mu mutwe ibyo batari bazi ni muri uwo rwego abo bantu ushobora no kubabona kuko ari abantu bazwi bose ushobora kubabona kuri interineti n'abantu bazwi cyane naha ngaho ushobora kuba barimo noneho hari ikintu nagira ngo ugarukeho kigendanye no kuba hari abantu
bafite ubumuga bwo mu mutwe ariko bakabita ko ari abasazi nawe natubwira n'ibihura n'izo mbogamizi z'uko hari abantu bashaka kuvuga ngo uri umusazi cyangwa bakabyita gutyo kandi ari ubumuga bwo mu mutwe barabara bivuga bo nk'ubu gihewe nagiye bo nagiye ndera nshaka kugira ngo bo mbaze ndibutsa ko nagiye ndera muri 45 hashize imyaka 30 ni ariko nijyanye nijyanye nta n'ubizi nta uzi ko nagiye narijyanye bo nta numva ntameze neza ariko nta ndetse nagiye mvuganye n'umuganga usanzwe mumuye ko mfite umutwe udakira baragenda bankubita n'ibinini by'abasazi bidafite aho bihuriye bo noneho cyakora muri iyi minsi nduva ari 2010 njya kwa muganga nsaba icyemezo cya muganga cy'uko ngindera nkijyana mu bayobozi ariryo ukisabiye bo noneho ubwo ariko icyo urupapuro natse akumfasha rurantera ibibazo ntawuruha agaciro uretse baza kuvuga ngo wa musazi wahangaha aho kugira ngo rugire icyo rumfasha ahubwo rurantera ibibazo ku buryo mbavuga ngo se bishya ariko sinaruhije kandi ndararusabye ariko ntabwo rumfitiye akamaro ahubwo rurantera ibibazo nyine ni ukuvuga ngo nguriya ni wa musazi cyangwa se ngo wigize umusazi wihindiye umusazi kuko nk'ibyanjye birabwira abayobera hanyuma noneho hari umugabo witwa Hitler yabayeho kera n'amateka burayazi ndamuzi ndagira ngo duhe amateka muye niba hari icyo yaziho ariko binavugwa ko ngo yaba ari umwe mu bantu bateje abadage imbere mu buryo bw'inganda ku gihe cyari bwo zavutse uratubwira niba ibyo abo bantu bavuga ariya byaba ari byo niba hari icyo muzi kiri Hitler ni umutware w'abadage wateje intambara ya kabiri y'isi icyo bavuga ni uko ngo yagize uruhare runini mu gushyiraho iriya modoka yitwa VW ariko nkeka ntuze ibyo ari byose umushakazi yabwiye abadage ati dukore akamodoka kacu imodoka y'abaturage Volkswagen imodoka y'abaturage ariko kujya kuvuga yuko ariwe yayikoze n'igikabyo ni igikabyo Hitler ntabwo ari inzobere muri tekinike n'umunyapolitike ntabwo ari byo bayoboye kujya kubeshya yuko Hitler yakoze imodoka cyangwa ari cyo yavumbuye ntacyo yakoze Hitler yakoraga amataburo akamenya kuvuga cyane ariko mu buhanga busanzwe ntabwo Hitler yazamutse kubera ko yari umuntu uzi kuvuga cyane naho ibyo kuvuga ko ngo hari ibyo yavuga ntacyo nta na kimwe ariko yabwiye abadage ati mukore imodoka yacu mu zindi zari zisanzwe ntabwo ari nje ngiye nta ruhare yabigizemo mu bantu babayeho ku isi ninde muntu wemera kurenza abantu n'umuntu witwa Louis Pasteur yagize akamaro yamarisa akamaro wavumbuye ibintu bya za mikorobe hashize imyaka 1859 niho yavuze ibintu bya mikorobe byateje isi imbere ibintu byo mu buvuzi byabiteje imbere cyane ariko hari abandi ni benshi cyane n'aba Bill Gates bateje isi imbere ariko bo ni abacuruzi n'abanyenganda ariko n'ababazanye za interineti baba bateje isi imbere cyane guhitamo biragoye ariko navuga nk'abo ngabo biragoye muri afurika ntabarimo bagize gute bagize icyo bamarira isi muri afurika bo mu by'ubwenge busanzwe simbizi
muri Afrika ni haba Nelson Mandela ese arabantu benshi mu burenganzira bwa muntu ni Mandela birumvikana ni mu rwego rw'uburenganzira bwa muntu yabigize mu ruhare cyane rwose isi yose Mandela yamuze Mandela buri ari ku rwego rumwe n'abandi bitwa ba Gandhi Gandhi nawe yakoze agashya kugira ngo yirukane abongereza mu Buhinde kandi ari umuntu usanzwe udafite urwego rw'ubuyobozi ahagarariye yagenwe ari umuntu usanzwe aragenda atuma Ubuhinde bubona independence kandi akoresheje uburyo budasanzwe Mandela nawe yararwanye bituma abirabura bo muri Afurika y'Epfo babona ubwigenge ku buryo budasanzwe arangije anakora agashya ko gukomeza bakumvikana n'abazungu aho kugira ngo ababwire ngo mugende musubire iwanyu baranga utekereza iki kuri politiki y'u Rwanda muri iki gihe oya ntabwo nsubiza ibibazo bya politiki noneho tubwire ikibazo abafite ubumuga bakunda guhura nabyo muri iki gihe abafite ubumuga bwo mu mutwe bakunda ibyo bibazo bikomeye bakunda guhura nabyo icya mbere gihe mbona mu Rwanda ni impuza nuko ntabwo bizwi je navuga ngo ingingo ya munani bafata ubumuga bwo mu mutwe uko biri ibindi bize nyuma bafate babamenye ko ubumuga bwo mu mutwe buri mu ibi bice rwose buri mu ibi bice ntabwo naniteguye kuhagera buri mu bice bukaba bivurwa n'indwara n'imiti itandukanye n'uburyo butandukanye bakomeze ariko aho bahahereye aho bahahereye ibindi bizaza ariko bavuye aho ntese mvuze ngo bazahagara hari ibindi byinshi ariko aho ngaho bahahereye hari umuntu umwe wigize kugarukaho ariko sindi niba hari n'abandi bageze ubumuga bwo mu mutwe bigize babaho bagiriye isakamaro cyangwa n'ibihugu bari barimo akamaro ubundi birashoboka ni benshi cyane ni benshi cyane ni benshi bo mvuga nk'umukinnyi witwa Fischer wakinaga chess yabaye umuhanga ku isi muri uwo mukino hari nk'undi wabaye ubonye Nobel Prize muri literature witwa Ernest Hemingway ni benshi cyane ubu ngubu uri gukora iki ntacyo nirwo nsoma ibitabo ngakorera uturimbo dusanzwe imirimo wakoze mu buzima busanzwe ni iyihe kubera ntuza mba njyenyine nikora n'ibindi byose harimo no gukoropa no kujya kwigurira isabune nayivamo ngasoma nayivamo ngakora ubushakashatsi nkubaka byose nkajya byose imirimo yose ndayikorera ndi kuvuga mu buzima busanzwe akazi bigeze ubona nakoze muri minisiteri y'amashuri abanza nkora ntegura integanyigisho z'amashuri ya tekinike nyuma nkora imirimo nari nashinzwe amashuri ya tekinike ya segonderi mu Rwanda nyuma nyobora ikigo cy'ishuri ryitwa Ecole Technique ry'imyuga ry'abagahariye ku Kacyiru mbivuyemo nkora muri sosiyete mpuzamahanga y'itumanaho mu by'indege mbere yaho nigeze gukora muri banki igihe gitoya amezi ntarabona buruse nakoze no muri minisiteri y'imigambi ya leta bo minisiteri y'imigambi ya leta nayikozemo muri 76-78 warushinzwe nishinzwe gutegura
kwiga imishinga nyuma nyuma ugo ugo na havuze nigeze ndu umunyeshuri nakoze gatoya mu biruko nakoze mu bintu by'izukuzuba gukora ibintu by'imirasire nigeze gukora mu stage ibyanyuma rero nibyo ngibyo byantuze byo societe mpuzamahanga ishinzwe itumanaho mu by'indege sita ubu ngubu noneho ubaye ikigushobozi bwo kubaho bukora ubu mfite amazu nkodesha ariko ntibanyishyura banyishyura kuko bashatse kuko bashatse iyo y'abandi bishyuza 50 20 cyangwa 20 ngahe n'umuntu akamaramo amezi atanyishyura bakigendera gutyo benshi cyane ubwo ni nkangaha amazu ukodesha harimo imiryango myinshi umuntu akagenda undi akagenda ntacyo banyishyuye cyangwa nanabirukana ngo bavemo bikanga ubu hari nk'uwo nakuyemo nahaye preve mu kwezi kwa mbere nabo ntaragenda ufite se abana ndi ingaragu mfite imyaka 67 ariko ndi ingaragu nta mugore wigeze ushaka bo nkaba ndi mu basaza bibana abantu bafite bakuze bibana bo icyakora mfite umwana umukobwa imyaka 33 ufite abana babiri abana ubwo ni uko warashatse se cyangwa wamushaka kwivuga ntabwo nshatse icyakora hari umuntu twagendaga wiyitaga umugore wanjye atari we wiyitaga umugore wanjye atari we bajyaguzi wanjye nari rimwe na rimwe ku ngufu yazaga iwanjye ku ngufu uretse ko abantu batabyemera abantu ntabwo babyemerwa bavuga ko ari umugore ariko ntabwo ari we yamfashe ku ngufu yitabye imana ariko yazaga iwanjye akinjira ku ngufu mukanaryamana se ku ngufu ubujya twagerekaho tukaryamana ku buntu bwa natsinzwe none ni iki wumva cyakorwa kugira ngo uburenganzira bw'abafite ubumuga bwo mu mutwe bwubahirizwe ni iki wumva cyakorwa kugira ngo abafite uburenganzira bwo mu mutwe bwubahirizwe ni ingufu nyinshi ni ubuvugizi bunakozwe n'abantu bafite bunakozwe n'inzobere bo mujye navuga ngo habanze hazemo inzobere zikora ubuvugizi bo bunakorwe n'abantu benshi ko ntabariho bisaba ngo habanze habeho imiryango ibavuganira ntayiriho navuze ko wawundi ndi mbona ntabwo ibyawo ntawuriho kandi umuryango uriho wonyine gusa nkaho ari wonyine niba hari iyindi ntabwo igeze ku rwego rwawo kandi nawo ubungubu ufite umuyobozi w'agateganyo gusa nta biro dufite dufite hari ahantu dukorera baducumbikiye akakumba nibyo ngibyo bisaba imiryango myinshi ifite ingufu n'abantu benshi bafite ingufu b'inzobere hakazamo mbese bisaba izindi ngufu uretse ko zitahenze ntabwo zirenze ubushobozi bw'u Rwanda rukora ibindi birenze ibyo bakenera gusa nkeka ko
abayobozi bakuru ntabwo ntabwo bazi ikibazo uko kimeze cyangwa ntibazi uko cyanakemurwa kubera kuba ntibazi ubumuga bwo muswe cyari cyo bumva ari ikintu nyine kidashoboka kidaki bumva ari ikintu cyarangiye niba umuntu abe afite ntacyo ashoboye kumara bati twekwirwa tumutaho igihe twekwirwa tumutaho igihe uriya nta kizavamo ariko nkibutsa ko nabamo n'ab'ingingo niko byari bimeze nabo kera mu Rwanda n'ahandi ngo umwana yaravukaga bakajya mu gikari bakamuniga kubera ko abona ari umuntu udafite icyo azimarira none ubu bahawe agaciro kandi bagira akamaro koko bagira akamaro kagaragara abo bwo mu mutwe rero nabo baracyafatwa kuko ntacyo bashoboye gusa niyo bagereye iyo bongera nka Kizimana byo uretse ko nta n'ubizi nizo za nispa mvuga ntabwo abaturage bazizi niyo certificat ntibayizi abacyo bayizi niyo nabo babwira ngo wa musaza wahangaha ariko abandi ntabyo bazi ibyo nkubwira by'uko byo kumenya mentor health icyo ari cyo ntabwo babizi ntabwo bazi ko kuganira n'umugore wawe ari psychology ntabwo bazi ko iyo muvuganye nawe n'umugore wawe mwagenda abaganga bakabafasha ntabwo cyo bakizi ntabwo bazi ko wagenda wowe ufitanye ikibazo na shobuja abaganga bakagufasha ariko n'abaganga ubwabo ntabwo bikangurira abantu nabwo baza batabizi nange iyo ngiye indera n'abasinye certificate sinzi icyo ntabwo bazi icyo bavuye bafite fomu buzuza gusa ngo Hakizimana yavuriwe hano igihe iki n'iki gukora gutyo nta kibazo wenda ubwo haba harimo no kugira ibanga ariko noneho iyo dusubiye inyuma nka ntimbwira noneho mwasuzumye iki ntacyo wabwira umwe naramubaje ahubwo ikibazo ngo igihe wivuje ntuzi icyo urwaye uwa kabiri nayo ngo n'ubusasa ntacyo abandi bakavuga ngo ntabwo ushobora gukora diagnostic ntibishoboka noneho nagira ngo utubwire ndetse nk'abasubira inyuma gatoya udutangirire mu mizi mu maturuka yawe utubwire ubwo ndabihuza no ku mpamvu yatumye utashaka umugore ngo wumve wajya mu rugo ariko hari akandi kantu abantu bafite ubumuga kimwe n'abandi bose hari igihe umuntu aba adashaka kuvuga byose icyakora wenda twazongera nkabivuga ko ndanabikeneye ariko guhita mbivuga aka kanya birangora ariko twazongera nkabivuga ariko mvuge mu bikeya nabo bajyana mu wa gatatu uretse ko banabivuyemo kubera iyo misozi hasigaramo umwe ngeze mu wa gatatu ndako abandi bageze mu wa gatatu tukiri handi mu wa mbere mu gihembwe cya gatatu mu kwezi kwa gatanu umwaka warangiraga mu kwezi kwa gatandatu haza kuza abantu baravuga bati ubwo nari narafashe ibitabo nirwa nsomera abaturage uvuye nyir'urupapuro kuri komine akanzanira ubonye ikinyamakuru akanzanira nkabasomera mfite n'igitabo cyanjye nitije nacyo nkirwa soma kirimo ibihekane kirimo iki noneho baravuga bati ibi birakabije ntabwo ukwiye kugumaha ngo bagende babwira mwarimu mu kwezi kwa gatanu anyandikira urupapuro mbijyana mu wa kabiri ngeze mwarimu aranyakira cyo kuburira umwana naragira nkagerayo saa yine saa sita tugasohoka ariko ndajya mu wa gatanu wa gatanu noneho ubwo mu wa kabiri nawizemo uko kwezi kumwe cyangwa ukwezi n'igice noneho tugeze mu wa gatatu mu gihe cyo kwimura mu wa gatatu barampindurira ubwo nari mu kigo cy'abaporo aho iryo shuri nyegere ni iry'abaporoso ariko hari abagaturika banyegere bari hafi
none barampindura mbariho njya mu gaturika ariko naho mpageze ndagenda bampaye umunyeshuri ni wanjyanye aragenda nshyikiriza umwarimu ashyikirije umwarimu wa gatatu arandiyo ndabwo arashobora njyana mu wa mbere twabuka ikibuga tugiye kugera imbere y'ishuri atiganuka turagaruka noneho yandika ngo umugabo soma dasoma aticara ahubwo hashijya aza kubona ko ndi umuhanga ahubwo ubwo nibwo igihembwe cyashize babona ko ndi umuhanga mu wa mbere nibwo mu gihembwe gikurikiyeho abanyeshuri baho ngaho twatashye barambaza bambaza wa mubare ndasubiza bahita bavuga ko ndi bwenge tugeze mu wa kane bakora ikizami cya paruwasi ya Kaduha amashuri yose yagatuweka paruwasi Kaduha barakorana baduha ibizami ni ikizami kimwe ku buryo bari serious bakanahinduranya abarimu nyuma bakanateranira umwarimu ntaze kubaza be nyuma bagateranira hamwe bagakosora bajya kuri paruwasi barakosora barimo bakosora umwarimu ngo yuhu ngo mpenye ijana noneho abandi barahaguruka baza kureba ngo barabeshye basanga nibyo baza umwarimu wanjye ngo baranamuhemba ngo ni umwarimu w'igitangaza ariko ntibanabimbwira ubwo nabyo naje kubyumvira ahubwo umuntu uza muri radiyo rundwa ariko ubwo ijana naribonye ubwo ni mu wa kane ndakomeza gutyo ariko bo mu wa gatandatu nsinda ndi uwa mbere bunyambiriri ariko ndi no mu wa mbere wo mu Rwanda njya muri Toroko Minyanza ariko ubwo banyita bwenge mbivamo niga mu by'Imana scientifique niga University Butare ndakora nyuma njya gukora masters mu Faransa ngarutse nkora akazi kabi ko gusana amaradiyo nako naragakoze ko hasi cyane hamwe n'umwaturuwa ndi nde injiniyeri na master nza kuvamo njya muri biro pedagogique ya primaire njya se secondaire nyivamo nza kuyobora ishuri mvuye kuyobora ishuri njya nibwo nagiye gukora muri sita y'ishuri ishuri nayoboraga barifunze muri 1996 barifunze ryari yakora ruri y'ababirigi bararifunga barifunga ngo nta kuba ruri ebyiri ziba mu gihugu nyuma bararifunga nibwo nagiye muri sita nyimara mu imyaka ine baranyirukana kuva ubwo ndi aho ngaho ndi mu rugo nirwa nkora ubushakashatsi nta kandi kazi nongeye gukora muri ubushakashatsi icyakora nkina n'umukino wa chess chess ni umukino wo ku meza wo gutekereza nk'uko batekereza mu gisoro tukaba dufite federation yavutse muri bibiri tukaba tujya gukina hanze muri olympiade iba buri myaka ibiri uwo mukino nkaba narawubahereye champion muri 1999 hashize imyaka 20 nyuma yaho gusinyira champion ariko ndi mu bakinnyi bakomeye mu Rwanda muri olympiade ngiyo gatatu ariko naho bajya bampuguza kubera ko ntihagararaho naho bajya bampuguza bukeya si cyane ariko bajya bampuguza bakaba bahindura nk'amategeko ya ntuza yo ku ya departage ibyo byabayeho bampuguje nk'inshuro ebyiri kuki udashaka umukozi ngo mubane mu rugo se ajya gupfa agapati mu bagaga wikoreye okay icyo ni cyacyo baransereza cyane
baransize yabaraho nga agakora ibyo ashaka nkabona gye nabaye umucakarawe agateka ibyo ashaka akibuka ashaka akinjiza abagore uko ashaka aga uko ashaka mbese nkabona yambuje amahoro haru uwo mperuka yahawe yamaze amezi nk'atatu iwanjye njya kugura inka mu mafaranga yanjye hari n'ibindi byinshi bankoreye bibi cyane ok ni ukuvuga ngo ikibazo mfite cyo gutinya bivuga harimo no guhunga abantu kubera ko mbonanane kwirengera noneho nkagahitamo kubagendera ku buryo byanyobeye n'uwo mukozi nkamugendera ko nicyo bita guhunga cyanyobera nkabona ari buntesha umutwe nkamureka n'umugore ubwo ugomba mutinya bo hari akantu kandi kamwe njya nibuka mvuga nk'akabazo hari umuntu wigeze kuza iwanjye tuziranye ariko sosiyalement tutari no mu rwego rumwe arambwira ati nta hantu njye mpibikira utuntu akabikamo amasima yakuye ahantu hatari heza ibisima nijoro bakaza popopopo ibifuka icumi ni ukuvuga ngo nanirwa kumwirukana biranteza umwanda nta nyungu mfitemo kandi ni ibintu ni bibi cyane ku buryo iyo mbifatirwamo nari kugira ikibazo kiremereye bo kandi uwo muntu sinigeze mubwira ngo abizane kandi nari natinye kumubwira ngo uva aho ngaho nta cyabaye ko hashoboraga kubamo ikibazo gikomeye ibyo bintu nk'ubu mbwiye abanyamategeko ngo bajye kundengera byabagora niba batazi ikibazo aho ngaho ndamutse mfashwe nakwirengera muri iyo kesi muri make aho nta kuntu nahigobotora ubwo ni urugero rwa kimwe mu bibazo kigize nta kuntu aho sinzi niba humva we nta kuntu nahigobotora rwose undashobora kuza ashaka ku bitanda iki kintu udashaka ntacyo nakora ibindi noneho abagore bo abakobwa mbaje ibyo kurongora abagore nari pfobyaga bakaza bakanyegera nkavuga ngo ntibashaka bakoze ibyo bishoboka byose yakoze ibishoboka byose ngo mwiteho akabona njye nanjye namutinya umwe akazambwira ngo ubanza narakunukiraga kandi nanjye naramwemeraga aba yimbwiye yarongo ngiye kumusura tubanza narakunukiraga benshi ni uko nguko ok abantu dukoranye bose hari uburyo cyangwa benshi hari uburyo bampote yari abagizi ba nayo barampuhutira noneho sinirengere ikibazo ni icyo ntabwo niruka ku gasozi ntabwo ndiye debile mentale ntabwo ndi umuntu udafite gahunda afite gahunda cyane ariko mfite icyo kibazo cyo kutirengera murakoze cyane.